Mabuja, Ninja Tobana. I'm going to go to the house. Murugwi kisi muri barinyahehe muri ndiba ziseye mbega wumve ngo usibye nibibanza nicyo washako cyose naji gushakira ukakibona ko ndu umukomisiyoneri uzwi none ushaka hehe ahubwo ikibanza ushaka muri barinyahehe murugwi kisi muri ndiba baziseye muri kwepe kinonko cyangwa ako se wa mugabo yego ko ngushaka umuntu wakunda ngiye yambiye kuri umugabo uri seriye ukaba ufite amagambo menshi amagambo ahurahe nibikorwa reka ngo amakuru rero utaruzi agiremo ibyo mvuga jyewe nibyo nkora ibyo nkora nibyo mvuga ibyo mvuga nibyo nkora reba convention reba city town humura si ushaka ikibanza amazi agezweho meza yose akomeye mwuno mujyi wa Kigali usibye no mujyi wa Kigali wakubwiye stade amahoro ninjuri kwibakisha Ninja aranze isoko rya. Igiye kuba nk'Manchester. Izo nketo zakandagiye muri stade baho. Easy. Izi ni covers. Lebi pano number. Wayibonye. Number Kevin mwa Bruce Meridian. Okay, ndabyumva. Hano twaje gushaka ikibanza nango twaje kureba amapantaro. Yego. Kwa mugabo we tuve mu magambo menshi ikibanza nagusabye warakibonye. Oh, usibye no kukibona rero. Impamvu nakuzanye hano. Reba hano hose. Ni bibanze byose uri hitiramo. Twajya kuriyenze. Kwajya nyacyonga hari bibanze wajya yo za ruriba fite bibanze kicukiro fite bibanze ikanombe mafite bibanze kerekane batari kibanze usha hano se wahagaye basi tiyandi se wana kuno bavugira hasi none se ibyo mvuga nibyo nkora eh nge ntunzwe n'umuntu wana vuvuze ibyo mvuga nibyo nkora ibibanze ndabifite cyangwa ushaka inzu n'inzu ndazo zira okay ahubwo mbwira ikibanza ushaka ikuhe ushaka he ushaka nyarutarama kicukiro kanombe remera nyarugenge hose mafite ibibanza no mu ntara wakubwira nyabyondo noneho niwe hagezweho n'umuhanda wa kaburimbo president agiye kubaka ubu hagezweho kandi noneho ntabwo harahenda aho ushaka hose ndakujyana yuko kandi ndaguha ikibanza cyangwa inzu Okay, reka ahandi tuhihore. Yego. Kicukiro niba ufite ibibanza tugende ukinyire. Okay. Ufite deposoma? Ya ndayifite. Visiti. Bitanu. Irahari. Yes. Oya. Nago narangwa narabona icyo kibanza. Nshobora kutagishira. Nago ari nge kugaburira. Nukora akazi urahemba. None se ubu mwuka nataye nkubwira ibyo mfite cyangwa ibyo ngomba kuguha. Ubura wunyishyura. Wabimbwiye ariko nturabinyereka. Wa madama nubwo uri kumwe ufite amafaranga ubundi wagumye kuba nanjye inano turi kuganira turi gusangira sangira nawe njyewe none se nti kuki se atumyize kuvugana nanjye nuko ari akazi ndi kuguha ubwo ndahenze nanjye nta kazi ndi kuguha ubu se kutahamagaye umugabo we tukatumanya isaha ebyiri yazubahuri turagenda se cyane tugenda nyuma na visit ya bitanu yo kwitwaza ku mufuka nishyura umuntu kubera ko yanyeretse igikorwa ujye mu modoka yawe tujyane tugereyo ubibyange cyangwa ubyemere ungenere banza kugenda mu modoka yanjye si utege yawe ari banza umpe bitanu nyine ntegeme mvira mu nzira nigende wa mugabo ah mabuja ndetesha mutwe tujye nyamara ndanga ibibanze nabibonye niba ubifite tugenda ubinyira ngo nkurikirana amaguru nge nta modoka yawe ngo ukurikire namaguru ariko urareka ko ndi mu kicuro neze nima ndahatike mfite ndayitegeje iki ahitegeje iki tugende ufate moto cyangwa uhere ifuti ariko ibyo kongera kukwishyura ku kazi utarakora ubyibagire kandi wavuze ngo mfite umunwa muremure ni gusakuriza si ukeneye kugenda witonze ugende wawe uziritse ah sakazi